bakagufatira abana bagafata umugabo bagafata abakozi bagafata ariko abadayimoni mw'ijuru hari imbaraga zina. Haleluya. Ibikubitire wa mudayimoni ngo watezaga ngo kutumva no kutavuga, Yesu yaraje bamwiruka ngo utazagaruka. Imana twirukanira abadayimoni. Kuvuga ngo yarwaye ngo yorohewe ariko umuntu aza gusenga ati genda musengere ariko mfite wa mutwe wanjye, umutwe wawe se ufite indwara muri ya ndwara yanjye ko yanditse yawe ikiza ko Imana ishaka kuguhinduka urusengero. Ukubavuga mu Imana uhinduka ibiri y'indwara gute Imana ibakize. Abantu bose nabonye umwami Yesu yakijije, yarabikijije, ntabwo yaborohereje. Kiza umuntu agakira, na kanseri igasohoka, na diyabete ikirukanka, n'imisatsi bikavamo, n'uwapfuye azuka. Ngiye kubivuga. Haleluya. N'uwapfuye iyo Yesu amuzuye amuzura atanuka. Cyangwa mu bazeraza tubazutse unuka Mariya bapapa bari marita ngo uze kuza batarapfa ngo aranuka se Yesu yavuga bikanuka. Mubazo uti muzabazeraza gute bazutse ijambo rivuzwe ibyanuka birahumura, ibyaje n'ibyo ziribuka, ibitari bifite imbaraga tazi imbaraga. Fugiye kawa batagira umutwumva. Marayika batishebe tugiye kugituriza noneho ukuguru w'amaboko igihimba biratandukana noneho. Imana izirwara n'itsinda ibyagusuzuguje ubunona muri aya masengesho wavanye intsinzi y'iteka ryose. Haleluya. N'abantu bahora batekereza batese ntarapfa, babatekereza ntarapfa, nari mukasi Kigali cyaro cyashobora narasarase, bagutega ibisazi kubera kuki bagutega mu buryo ukunanira uti ahubwo Imana ikubise indege kurira indege ugaruka noneho. Imana ikugirire neza, imigambi y'abadayimoni iburizwemo, ibyo abantu bateguye batagira umwuka wera ntazagire na kimwe gisohora. Umugambi w'Imana urimo ibintu byiza Imana ibiza mu buzima bwawe. Niba mufite umwuka wera mwifuriza abantu ibyiza. Umuntu wabatijwe mu mwuka wera yifuriza abantu ibyiza, n'umwanzi ukamwifuriza kubaho kugira ngo azatambuke k'umwana wawe. Amina. Kugira ngo arebe gukora kw'Imana. Kandi mubo bazarurira bakamwarurira byinshi kandi akarya agahaga arahonga. Amina. Ku buryo bakirinda akavuga ati ahantu hari Imana. Imana ishimwe. Wewe mwari kirinda kuvuga ngo iki gataha ari Imana yarabirwanije biramunaniye none barariye rero yariye atahavuga ngo hari ahantu hari iki Imana. Ugende umaze aba basirikare bakoze ikosa ni bande, abagabo bagiye gufatira isaha nabo mu gihugu nabahe abasirikare mubahamagare muti ariko se murakurahe umwana mugende mubaze bisa muti mwibarize bisa tibaje kugufata byagenze muti bafashe amagare yo muri Siriya bohereza ingabo zikomeye cyane zirinda umwami zo mu rwego rwo hejuru zizi kurwana. Baravuga bati umuntu ujya utumenera amabanga y'inama ni Elisa Abedotani, n'umugabo mutoya n'umenya ibintu byose tuvuga n'ubibwira umwami, none twatera Isirayeli tugasanga babiri. Bati none mujye kuzana uwo nguwo. Elisa ava mu nama yamenye imyanzuro y'ibyo bamuvuze. Umwuka wajya afata ibyanda akabiyoboraho. Amina. Kandi arayobora aragenda akadaha. Okay. Elisa yumvise yuko baje kumufata, arangije abazimana ati umwanzuro w'ijuru se uravuga ko bamfata
ijuru bahita bamubwira umwanzuro bati ntibashobora kugukora nk'urutoki. ahubwo wowe uzabafata. Nurangiza ubayobore ubageze neza Samariya muri kapitali. None se urabafatisha iki? Ubwo bafatisha ijambo n'ubundi babukurikiye. Ushaka ijambo ry'Imana n'ibyiza. Elisa yabanaga n'umugabo watukuye amaso utazi iby'Imana. Yesu umwivugiye wasohotse mu gitondo asanga ingabo zagose ahita azana urusaku avuga amagambo abiri atajya avugwa n'abantu babatijwe mu mwuka. Aravuga ati databuja biracitse turagira duti. Ayo magambo abiri ndayababujije. Biracitse turagira duti. Niba mujya mwihana mu mateka uvuga uti sinzongera kuyavuga. Ibyo bintu byajye hasi. Ntimukakurure ibintu byajye hasi ngo mubizane mu itorero, ntimuzabizane muri korali, ntimuzabizane mu cyumba cy'amasenge. Biracitse turagira duti. Ntuzongere kuvuga ngo ahubwo ujye uvuga uti biraje Imana igaragaye. Haleluya. Uwiteka agiye kwigaragaza ko ari Imana itanesha. Wowe jya wizera Imana, nubona ikigeragezo ujye uterera agatebe uririmbe, uzarangiza kuririmba cyagiye. Ujye uvuga neza, Imana izagutabarira mu kuvuga neza. Niba umaze n'igihe mu bushomeri, umugabo wawe amaze igihe mu bushomeri, hita umubwira uti mugabo wanjye nubwo nta kazi ufite ndagukunda kandi Imana ikuri izigaragaza. Tumukomeza gutyo ubundi nawe avuga ati nijye washatse neza. Uzavuga ngo biracitse. Biracitse nibyo kwande imvugo zo kwa Gehazi ntizizi wawe. Byirukane. Pamela kuisakuza. Oya tanguze uwe ukivuga kujyaho soloba. Nukuri babose nitubona gabanya magambo mwana. Oya uri muvuga ngo ngiye ko tumunyamubiri soloba. Uwanje wiryamira no bikomeye uraryama ataryama. Wewe barapirukana ugaseka ataseka. Imana yacuze wayiruka. Imana se wayihabure. None se byari byose byari nati. Wareka kusa kuriza abahungu. Kuko ndonya bagose. Biteka. Ndabana n'umuntu usakuza gutya. Imana iti ariko wamuhumura ku maso akareba ibyubamo baza akagabanya amagambo. Imana ikora ku maso ya Gehazi areba ingabo z'umuriro zikosesa akagabanya amagambo. Imana bahumura amaso bagabanye. Amen. Amuhumuye amaso areba ingabo z'umuriro zikosesa. Ingabo z'iki? Z'umuriro. Ahita avuga ati muze nawe ire. Haleluya. Nalivuze haleluya. Ibi turabigira dute bana? Ibi ni iki? Uyu imbere yanjye uze nawe ibe we yaragoswe n'ingabo z'iki? Umugabo niyo ngiye kuvuga yaravuze ati muze ishingiye kuzo mbonye hanze nizikurinze nizo zikomeye. Haleluya. Niho ziboneye azibonye zombi rero. Izo hanze yazibonye nizo imbere yazibonye. Ariko mwebwe undi muri iri teraniro inyinshi nizihe? Izikomeye nizihe? Reka mbivuge izikomeye niziturinze. Izifite imbaraga niziturinze. Inyinshi niziturinze. Iz'umuriro niziturinze. Ubungama amashyi we iziduteye. Haleluya. Iziduteye nubwo zaba nyinshi gute iziturinze zizirusha imbaraga. Ahita avuga tukugabanisha amagambo reka dusohoke tubakire nk'abashyitsi bacu. Turabishyira dusohoke genda sohokana na za zindi zindinzi. Nakubwirwa Imana ihamagaye ntibagenda mu nyine basohokana n'imbaraga zibari. Amen. Arababwira ati iyi si yo nzira. Aho yabahumishije babona. No kuvuga ngo bibagiwe misiyo ibagenza. Barakomezaga bareba gutya ariko bibagiwe kibagenza.
Imana ikibikora bakibagirwa ikibagenza. Niyo mpamvu mu gihumeka baragushije, bashatse kukurasabira bananira, baragutega biranga, barakuroga biranga, bakwicira ubukwe biranga, bagutegera kunda biranga, bagutegera umwana biranga, muvuge ngo bikomeze bishaka, bikomeze bananire, batege ibishimuka bafate, ahubwo bazabigwamo. Arabwira ati Siloam, mukora ikintu tugende, abageza neza muri kapitalisi. Umwami arababwira ati abagabo ndabica tereka sigama, timwene nk'abandi bapfa barabagaburira. Arababwira ati mushireho inkono rero arya. Umuhanuzi atekesha inyama ararya, barangije bakakirida babihagarura. Iyo batashe rero bagenda bavuga ngo ahantu umwami wabatumye ateresa ni hehe. Kibazuriye mugabo niwe waruyoboye. Mwaruze ko se mwari muzaba kiturahazi ari he nyine ariko wabaza fandisha kitakora twari nagize mwari kina wagize kinawe ari twese ari yeze tiye kubazo ukwegereza. Haleluya. Isaba ngiye no gutanga raporo. Imana yamaze kuza ikora neza. Bafata umwanzuro bati uhereye none nta kongera gutera hari hano hari Imana. Nta bwenge, nta n'ubuhanga, nta nina cyashobora kurwanya. Reke basoreze ku nama imwe ubundi dusenge. Ni inama iheruka kuba ibera mu ishyamba, iba irimo Nuza Rubeni na Nuza na Simiyoni, na igihe uyu mwana abagemurira inde n'ibyari buriya twarabuze amatariki urayibuka amatariki iminsi yashize nibyo munsi habaye inama. Umusaza abwiye Yosefu ati gemurira abakuru bawe urebe uko bameze. Uzi gukorera inama umwana ugemuye ko yarabajyaga bamukorera inama agize ate abagemuye. Baravuga bati dore nguriya Karosi, bamuhamagara izina rye, bamuhamagara izina rijyana n'impano ye. Ati nguriya Karosi, nguriya wawe uri hano, nguriya wawe ujya vuga. Nibashaka bakwita izina gute Imana izahagarika ku mugambi wawe. Amen. Noneho tumwice turebe yuko zanzo zize zizagira gute zizasoba. Ariko mwivugisha nta bwenge, nta n'ubuhanga, nta n'inama cyabasha kurwanya. Ni iki wakora ngo burize mu ziriya nzozi? Ivugisha nanone ngo nta na kimwe. Inzozi z'Imana zizasohora. Ndabivuze, inzozi Imana yatumye urota uzabona zaso. Rubeni muri iyo nama ariho ngiye guhanura ibintu bibiri. Rubeni muri iyo nama y'abavandimwe gusa, ahita n'abavandimwe gusa, ahita atera agatoki atanga igitekerezo. Aravuga ati twe kumuhwanya. Ngiye rero kubasabira umugisha mwese, nta n'umwe uvuyemo. Niba ari uri hanze wegera amadirishya ase nk'uwegera mu nzu. No yako ngire begereye imodoka bose begera amadirishya ku buryo niba ubyumva. Nuri hanze wenda tega ugutwi wenda ugegereza idirishya wumve Imana ngiye kubivuga. Haleluya. Imana igushakira umuntu ukuvugira neza. Igushakire kandi muri iki cyumweru umubone iki cyumweru. Haleluya. Kuko Imana ifite ubutabazi bwavuba muri iri shyamba. Akuvugire neza. Uretse ubugingo buhora, ibindi bintu byose Imana yabihaye abantu ngo bajye babikubanje. Uretse ubugingo buhora Imana yiseho izaduha ariyo yonyine izaduha ubugingo. Ibindi ni abantu bazatuvugira, ibindi ni abantu bazaguha akazi, ni abantu bazaguha amafaranga,
n'abazakuguha isambu, n'abazasinya sheke z'imodoka, ibindi ni abantu. Imana ikuzanira abantu bawe, bakuzanira ibintu. Mbasabiye inshuti z'umumaro. Rubeni burya kuwifura n'ifura. Umva mabwire muri iri torero, abana banyu b'imfura basabiye umugisha. Sabiye umugisha abana. Umwana w'imfura yakoze ubukwe, umukuri n'uyu mukurikira azabukwe. Ndabikubwiye, umwana w'imfura yumviye papa na wa mwana w'udukurikiye. Hari n'igihe ageraho papa akabwira ati muve mukuru wanyu ushaka. Umusaza akajya kwinjira ati mukuru wanyu rero ni amwize. Imana izamuha umwana w'imfura yiga amashuri meza. Umwana wawe w'imfura w'umukobwa musabiye umugisha. Iri teraniro twatuye umugisha ku bana b'imfura. Haleluya! Wacu utabizi ariko Imana irashaka ko abana b'imfura ijuru ribarinda. Imana ibarinde. Haleluya! Abana bawe b'imfura, umwana w'imfura Imana imuha ubwenge. N'abandi baziga. Abahererezi baziga kuri Minerva y'Imana w'imfura. Ibyo ngibyo Uwiteka yarangije. Icyo vuga ngo cyarangiye. Ejo bundi uzampamagara cyangwa uzaza hano gushima Imana uvuga uti umwana w'imfura. Haleluya! Uzambwira mwana w'imfura. Fura bari imfura buri. Mwana wa mbere bari uwa mbere nyine. Ntabwo dushaka ko dayimoni dutwarira abana b'imfura. Ntabwo dushaka ko abana b'imfura bacu babibira. Ntabwo dushaka ko bajya mu kabari. Ntidushaka ko yishimira. Ntidushaka ko anywa ibiyobyabwenge. Umwana w'imfura turamushinganishije we. Haleluya! Cyangwa bose ntazagira umwana n'umwe ucika, ahubwo bose baba abanyamugisha. Byagereye kuwi biheraho ngaho. Ntuzavuge ngo uwa mbere yarananiye, uwa kabiri yarananiye, uwa gatatu niwe mbona bipfa kuba byoya. Curukura. Tangira ngo uwa mbere ni sawa, ukurikira ni sawa, uwa gatatu ni sawa. Abana banjye bose haleluya! Hatavuyemo n'umwe. Muri Mana amashyi manini akomeye. Tujye gusenga muhungu. Rubeni atera agatoki n'umwana w'imfura. Atera agatoki muri iyo nama kubera yuko nta nama, nta bwenge, nta n'ubuhanga byashobora kurwanya Uwiteka. Atera agatoki ati jye kumva ikintu yavuze. Aba basaza bo barabizi. Aravuga ngo twe kumurwanya. Niwe wakavuze. Ni Rubeni. Ariko nanone tumwumvishe. Aravuga ngo twe ariko yari afite iye migambi. Yaravugaga ati aba bahungu tuvuka n'abagome pe, ubu se turica umwana tuvukana tuzabishimirwe nande? Niba yararose se abisi. Aravuga ngo twe kumuhanya. Aravuga ati mwanze tukamuca muri kiriya cyobo, noneho wenda akazapfa, ariko atari twebwe tumwishe kugira ngo amaraso ya mwene data atazatubarwaho. Kubera umwana w'imfura bananirwa kumuvuguruza. Uriya umwana w'imfura afite ubutwari. Niyo mpamvu nasabiye umugisha umwana w'imfura. Bahita bavuga bati ibyo Rubeni avuze, wowe urarenzaho ikisimeyoni ati ntacyo ati imigarafure. Urarenzaho ikirewe ati ntaneze ubwo ibyo Rubeni avuze ngo nyine ni ibyo. Wowe se urarenzaho ikisaka nyine nubwo nabyumva neze ko ari mukuru wacu. Ubyumva ariko nyine mukuru wacu. Niba utabyumva se n'ubundi nk'ubyumva nyine. Ubundi se wabyumva byo wabihindura iki kandi mukuru wabivuze.
agenda neza wica simbyumva nyine ariko nyine ubwo ngubwo bamute mu cyobo ese karafurere twabivuze karafurere kwezi nyine ko babivuze kandi aturuka bamutamo afite gahunda ngo yo kuza kubaca inyuma akamukuramo akamusubiza umusaza arangije akora mise atanga igitekerezo cyiza ahita ajya kuragira kure nutanga igitekerezo cyiza no gusenga uzakibere maso ugishyirwe mu bikorwa uhari ushobora gutanga igitekerezo ngo mu rusengero ugahita unywa inzoga tukazarwubaka ufite akabari kandi ni wowe watanze tugiye gukora amasengesho y'iminsi 3 kugira ngo turebe ko twagira ububyutse ugitanga igitekerezo ugahita ugenda abantu bakazahembuka wowe udahari kandi ari wowe watumye tuyakora nimugira ibitekerezo byiza mujye munaba hafi mubishyire genda umva twatumira korali ikazagiza hano ikadufasha amateraniro ku wa 5 tukayigurira fanta tukanabatekera kugira ngo tugire ububyutse igitekerezo ni cyiza korali gayigiza tukapaka fanta igihe na fanta mfite uzi kuvuga neza ariko ntuzi gushyira mu bikorwa none rube Yuda ahita atanga igitekerezo Yuda ni wakurikiye ariko uyu mwana ntabwo tukamujyamo make kuko abantu b'Ishimayeli bariho bavuye kurangura bati bari abantu uko bajya bakura abantu ubundi kuko nyine n'ubwo rubeni agera tugiye mu tumutse mucyo ariko turi n'amahire turi ntabwo hari yagiye mwareka tukamujyamo make bati none suko naza turamubwira nyine yuko inyamaswa zamuriye byose ko twamutaye mu cyo bareba byajya bahise none suko ritubaho kuko tumuhera n'iki se ntabwo abazigahunda Yuda rero afite na yeye ntabwo tukamujyamo make bose bati tumugurishe Isakati tumugurishe Zebuluni ati tumugurishe kandi tumugurishe ntabwo bose bati tumugurishe ariko ibyo ni mubabwire nuko nshaka kugira ngo ijambo rivuga ku iki nta bwenge nta n'ubuhanga nta n'inama niho shaka baba barahageze uyu mwana twamubaha mukamugura ku isi yose Yosefu niwe muntu wagurishijwe make kandi ari mu mwobo ntibamukuyemo bari ku mutwe gusa ni ukuvuga ngo nta no kuvuga ngo muraduhenze ayo bavuze bahise bajya hari no kuvuga ngo ko ari keza basi nakongeraho make bikata yagurishijwe atohejwe yagurishijwe ari mu mwobo ariko nanone aba mu mwobo yubashywe hari umunsi hari umunsi yubashywe hari umunsi bapfukamye hari umunsi yayoboye minisiteri z'ibintu Imana ititaye ku byobo waba waravuye ititaye ku mateka yawe ikuremere ibireke kuba haleluya ikuremere igihe cy'amateka acitse uwiteka nagikuremo amateka yose Imana ibitonda byawe byacitse yagurishijwe bareba mu mahanga ntibanavuga ngo ni keza ntibanavuga ngo mwongereho make ntibigeze bakatuza ayo bababwiye baza bayakira bamukuramo abamutayemo sibo bamukuyemo abamuguze nibo bamukuye impamvu bamukuyemo tukubere umugambi w'Imana ageze mu isoko bikubitana n'uko kwa Potifari bakeneye akana k'agakozi mu rugo Abishimayeli nibo bamenye agaciro ka Yosefu bamwungukaho nibo bavuze bati umwana ni mwiza muratwungura nibo bamenye agaciro kabo ariko abavandimwe batamenye agaciro ke kwa Potifari umwana ahagarara neza
ngiye kubasabira ikintu bita gukiranuka. Imana irahanyura ahantu hitwa mu gukiranuka, izakunyureho igutabare. Yemera gufunga, ava muri gereza ahita ayobora minisiteri zirindwi umunsi umwe. Ngiye kubihanura, Imana igutunguza igitangaza. Nta bwenge, nta n'ubuhanga, nta n'inama ushobora kurwanya. Muri iteraniro Imana iguha umuntu ufite ibisubizo byawe. Muri iteraniro Imana iguhuze n'igitangaza cyawe. Muri iteraniro Imana ikubakaho n'abasenzi. Muri iteraniro Imana tuzabona mu mwobo igushyira ahantu heza. Haleluya! Niba ubyemera, niba ushaka gukiranuka, niba ushaka ko Imana ikora itandukanye na dagoni, ibintu bitavuga Imana byikureho, ibisuzuguza Imana tangira kubyanga, ibishobora kukurejesha n'Imana tangira kubyange. Uvuga Uwiteka, sinshaka kurabana n'abadayimoni, n'ibintu bisa nabi, n'ibintu bivuga nabi, n'ibyavuze Imana nabi iwawe. Abantu bajya bavugira Imana gusa, abavugira abadayimoni turabanze. Ntazagira ijambo ribi na rimwe rivugirwa iwawe, ntazagira ijambo ribi na rimwe rivugwa mu nzu yawe, ahubwo Imana niwe rivuga gusa. Haleluya! Mbese ibyo murabyemera? Dagoni igomba kurarana n'Imana yacu. Inzoka Sayani na Yambure iya Mose zazibiri. Ubutware bufite Imana. Ibyo bintu murabyemera mwese? Muremera ko Imana ifite ubutware? Muremera ko Imana ifite uburinzi? Imana ifite ibintu bibiri muri iri teraniro igiye kuduha. Igiye kuduha imbabazi n'imbaraga. Muhaguruke tubyakire. Nibyo gusa bibiri. Imbabazi ni iki? Imbaraga. Muhumirize dusenge Imana. Muri iri teraniro haba harimo umuntu ushaka kwakira Yesu, haba harimo umuntu waguye udaheruka